kinara n'amasegonda make bigahita birangira. Rwanda rumwanura ntago nzi icyo yavuze uyu mwana kaza ne gatoya n'amasegonda 16 ibirimo birumvikana. Madamu w'agafaranga. Yego. Njyewe na Bishop cyangwa njyewe n'umugabo wanjye nta kibazo dufitanye. Njyewe na Bishop cyangwa njyewe n'umugabo wanjye nta kibazo dufitanye. Nta kibazo dufitanye, ahubwo kereka nimba hari abantu bashaka ko tugirana ikibazo. Abashaka ko tugirana ikibazo. Ariko mushaka kubivugaho cyatuvugaho. Atubera iki? Bavuze ko uyu muntu afite yageze ihungabana kubera ihoterwa yakorewe igihe kirekire. So bishoboka ko wenda n'ubundi byo yavuze bitorwe ari ikibazo cy'ihungabana. Kubyo ukeneye kwanza kumupima se. Kuba ukeneye kwanza kumupima. Bamusuzumye mu rukiko bagaragaza mu rukiko ko afite ikibazo cy'ihungabana. Mu rukiko mwabwiwe n'iki ku rubanza rwari mu muhezo bande? Urubanza rwari mu muhezo. Uyiza ni wenyine ngiye nitandukanye nawe rega runtaye. Kuko urubanza rwari mu muhezo. Kuvuga ko mu rukiko bavuze ko afite ikibazo mwabikuye kandi icyatumye umucamanza ashyira urubanza mu muhezo byarukurinda umuryango. Urubanza ibyaberemo byagiye ku karubanda n'umunyamakuru biranditse kandi rwari mu muhezo. Ibyo nanjye ndo mubwiye. Niho hababereye amateka ibintu byo mu muhezo byavugiwe. Tetwarusomye hangase. Gusa ngewe ikibazo nagize kuri uyu mubyeyi akaba muri umuna wanjye. Cyangwa nanjye nikunkumwe burya namwibaruka ariko ikibazo nabazaga ubundi kuvuga ko adafitanye ikibazo n'umugabo wamuhohoteye nuko hatari ikibazo nyirizina cyangwa pressure ya societe yamusunikiye kuza mu ruhame ngo se nk'uwisobanura kugira ngo igitutu kigabanyuke kuko bura hari ukuntu victime agira ibyago agahohoterwa cyangwa akorerwa icyaha noneho wakimukoreye kuko afite izina riruta icyo uryo uwo yagikoreye rubanda tukamwanjama tukamukanda kugeza ubwo yisanga yasubiye muri opposition yo kumugira umwere kugira ngo arebe ko yakoroherwa ariko atari uko ayobewe ko umuntu yamukoreye ikosa. Icya kabiri ashobora kuba koko wenda badafitanye ikibazo nk'uko abivuga ariko akaba gifitanye na societe n'amategeko kuko ibyo amukorera bigize icyaha. Ariko ashobora kuba yanagendeye ku makuru wenda mu byarigera wenda avuga turi munaje kumenya ukuri kwayo. Oya ntabwo ari inkuru yamubwiye kandi ari icyaha yamukoreyeho kuko ubundi ubwo icyo umuntu yatekereza kubera iki hari bamwe mu banyamakuru n'ubwo wenda bagiye bamera nk'aho batabivuga cyane bavuze ko uyu nguyu nk'umuryango uramusabye hano hari inkuru y'ikinyamakuru cyitwa Umuseke inshuti yanjye Raymond mu gusoza muri shit aravuga ati murava niwe wareze umugabo w'Bishop Gafaranga avuga ko kuwa 29 Mata 2025 yamukubise amavi mu nda akanamuniga kugeza atari ubwenge. Uretse iki cyo gukubitwa yagaragarije urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ko asanzwe ahohoterwa n'umugabo we yaba mu magambo no mu bikorwa by'umwihariko mu gihe cy'amabanga y'abashakanye. Nyuma yo gutanga ikirego Bishop Gafaranga yise atabwa muri yombi atangira gukurikiranwa. Icyakora nk'uko uyu Annette Murava yabigarutseho mu ibazwa rye mu bushinjacyaha yaje kujya kumusura baraganira musaba imbabazi. Nagarangira icyakora umubyeyi we wa Murava yagaragarije ubushinjacyaha ko izo mbabazi atazemera kuko akurikiranweho ibyaha ntaho yigeze yandika yemera amakosa ngana asaba imbabazi ndetse anagaragaza ko yiteguye gukosora amakosa yakoze. Uwo Murava ngo bavuze ati rebe ibi n'amabara gutwara umukwe mu rukiko ibintu nk'ibyo ngibyo ati muri ukuntu mwagira icyo bamusabira imbabazi bikaba byarangira atagiye gufungwa. Urumva bakomeza kuvuga gutyo ariko bije kurangira agaragaje noneho ko nta kibazo afitanye n'indi afitanye n'umugabo. Urumva aho rero niho nahoze mvuga ngo pressure y'abakikije uyu mudamu ishobora gutuma yisanga avuga ko adafite ikibazo n'uwo bashakanye kandi yaratanze ikirego agaragaza ko yamuhohoteye atari uko badafitanye ikibazo ahubwo ari uko uruhurirane rw'abamugose rwamusunikiye kugaragaza ko afite ikibazo gusa ubundi ikibazo cyo mu rugo niyo waba uri burege niyo waba ntabwo ukwiye kuba ukiganirira ku mbuga nkoranyambaga ukwiye kuba ukinga amadirishya n'imiryango kugira ngo ibyo mu nzu bikemukemo biba bigiye mu mategeko nabwo bijyemo we kuza gutanga ibisobanuro wisobanura kuko n'uburenganzira bwe kurega uwamuhohoteye
ni uburenganzira bwe kubona ubutabera, ariko barimo kumwataka wenda bagatuma aza kuvuga ngo nta kibazo dufitanye, akemera n'ibitemerwa. Ngewe ubwanjye nkurikije uko byavuzwe ko sinagiye muri uru rubanza, ariko niba yaratanze ikirego ubwabyo bafitanye ikibazo. Urumva ibindi sinshaka urumva ngo kumenya. bafite channel ya YouTube bakoranaga n'uyu mugabo we, urumva rero yavuze ati mwari maze iminsi mutambona mutatubona Bari hese. byabaye ngombwa kugira ngo noneho njye baze mu gihe gitegereje Nasigaye umugabo afite n'icyizere ko umugabo azaza, ko yavuze ati hari igihe azaza noneho akagira iki ibyo avuga. no ku maposte ye kuri social media agenda bigaragaza kwisubiza ntabwo yayihorera ngo ari igihe azaza. Byanditse so tukabisoma. Reka twirinde. Together love and can't wait to see and hold what the road has for La Lode nyine mbese ko atazivuze Reka uretse gato kuba umugore akumbuye umugabo rero ndakurahiye kuba mukumbuye ntabwo bikuraho icyo mbona gishaka icyo munkora aho kuba Marisha kuba mukumbuye ntibakuraho ko yamukoreye icyaha, sibyo? Kandi yaramureze ntibivuga ko mwanga nuko yari yamuhohoteye. ariko hari ukuntu utuntu bajya baganira iyo amusuye mugemuye Rero niba musura akajya bakumvikana we n'umwe akamubwira ati ibyo nakoze si Birashoboka byiza nabyo. n'ibindi. Uyu mudamu iyo agira umujyanama ntabwo yari buze muri media. Uriya media ni ku gasozi. media Ariko niba nyina yaramugiriye inama tubabarire umukwe, pare cyangwa marena akamugira inama ati muganire murangize ikibazo, si ngombwa ko musenya urugo rwanyu kandi nawe ingeso mbi n'ibindi yakoze bitari byo bihagarare, bakabyumvikana. Yari bubyandikire. reka nkubwire ngo ikaze hano ku murongo waruhura umutima. Ndagira ngo nkubwire ngo wakoze cyane guhitamo kudukurikira gatanu kuri Kagenzi kako. Uyu munsi rero tuje tugaruka ku nkuru imaze iminsi ivugwa hano ku mbuga nkoranyambaga, ndetse twanayigarutseho mu biganiro byacu. Nabazaniye amajwi uwitwa Mutesi Scovia yagarukaga kuri iyi nkuru, ndetse abantu benshi bakomeje kugenda ku mbuga nkoranyambaga bavuga bati amagambo Mutesi Scovia avuze rwose bamwe bakagenda bemeranya nawe, abandi bakagenda bavuga rwose ko bidakwiriye kuba yavugira ku muntu cyangwa se yavuga amagambo nk'ayo yatangaje ku muntu ufite umugabo cyangwa se nk'umuntu utunze umugabo. Hamwe n'ibindi byose rero ndaje ngo tubirambura, n'ubundi nkubwire ngo ukora subscribe niba ari ubwa mbere tubanye, ubundi tujye twibanira gatanu kuri Kagenzi kako. Tudatinze rero ndagira ngo dutangire. Ni amajwi amaze iminsi hano ku mbuga nkoranyambaga agaruka ku rugo rwa Gafaranga ndetse na Murava. Iyi ni couple cyangwa se ni umuryango wari umaze iminsi uvugwa hano ku mbuga nkoranyambaga, dore ko wari umaze iminsi uvugwa rwose kuba utameranye neza, ndetse byaje no gukurizamo Gafaranga kuba afunze igifungo cy'iminsi 30 iteganwa n'urukiko, dore ko bakirimo baragenza icyaha ngo barebe ese ibyo aregwa nibyo cyangwa se ibyo yarezwe ntabwo ari byo. Rero muri uko kugenza icyaha abantu benshi bakomeje kugenda bibaza bati ese biramutse bibaye byo Gafaranga yazakatirwa igihe kingana iki? Ese aramutse akatiwe hakurikiraho iki? Dore ko benshi bagenda bavuga ko umugore we ari we wamutanze ngo bamute muri yombi cyangwa se ngo bamufunge. Ndakwibutsa kandi ngo ntabwo uyu Gafaranga ari ubwa mbere, dore ko n'ubundi yigeze gutumizwaho mu rukiko ndetse akisobanura ariko bikarangira atashye. Ndagira ngo nsoreze ahangaha kuko byinshi mwabyumvishe mu majwi nabateguriye ndetse nabahaye mbere. Icyo musaba no gukora subscribe, ubundi ugafungura notification tukajya duhora twibanira umunsi ku munsi, ndetse na gatanu kuri Kagenzi kako.